Заворинща. Yes, ashimwe. Aleluya. Shimi imana inyemereye ikampa umwanya ngo mpagarare imbere yanyu. Ndashimira Imana indinze mu rugendo ntabwo biba byoroshe. Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro. Reka tuganire ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cya Mose cya kabiri cyitwa Kuva. Gitabo cya Mose cya kabiri cyitwa Kuva, turasoma ibice bibiri, umurongo wa 24. Igitabo cya Mose cya kabiri cyitwa Kuva, turasoma ibice bibiri, umurongo wa 24, paje 52. Hari ijambo rivuze ngo Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Umurongo wa 25, Imana ireba Abisiraheli imenye uko bameze. Amen. Reka twongere dusubiremo kugira ngo n'abadafite Bibiliya bahafate mu mutwe. Umurongo wa 24 uragira uti Imana yumva umuniho wawe, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. 25, Imana ireba Abisirayeli imenye uko bameze. Mwese muvuge ngo amena. Nitwa Nyirapasika Vestina, kuko mbibabwiye, hanyuma ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana 4. Turutse mu itorero ry'akarere ADEPR Nyabihu, paruwase yakora ururembo n'uburengerazuba, ariko ntuye mu majyaruguru. Tuye hari i Musanze, teranira mu burengerazuba, mve mu majyaruguru. Ndashimira Imana rero yangiriki icyizere, ikampamagara, ikangabira umurimo. Aleluya. Ku izina ry'umwana, nitwa Mama Baraka, ndi umudiyakoneze usengewe n'indi mirimo Imana ishoboje. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ndabizi ndavuga byinshi utashobora gufata mu mutwe, ariko reka tubikusanize mu ntego y'ijambo. Intego y'ijambo tugiye kuganira uyu munsi iragira iti nimuhumure, umugambi w'Imana uracyakomeje. Nimuhumure, umugambi w'Imana uracyakomeje. Izi nkuru dusomye ni inkuru z'Abisiraheli. Abisiraheli bahuye n'ingorane kandi bari baravuganye n'Imana. Turashimira Imana rero, nubwo turi mu isi ibitugerageza, ariko ikomeza kuturindira ahagaragara n'ahatagaragara. Muraho. Aleluya. Nari mvuze ngo nubwo turi mu isi y'ibibazo, nubwo tunyura mu isi y'ibigeragezo, ariko turashimira Imana iturindira ahagaragara n'ahatagaragara. Abisiraheli banyuze mu nzira igoranye kandi Imana yaravuganye na sekuruza Aburahamu. Ndagira ngo mbabwire ko kuvugana n'Imana ntabwo bikuraho ikigeragezo. Icyo kari cyiza cyo kuvugana n'Imana ni uko twe no ku munsi mubi dukomera. Hari abavuganye n'Imana, twe no ku munsi mubi iyo umukero uzamutse turakomera, kuko ibi twavuganye nayo nivuga bikaba, yategeka bigakomera. Turasomye ngo Imana yumva umuniho wabo, Imana imenye uko bameze. Irangije ihamagara umugabo witwa Mose. Uyu Mose nawe yavutse mu nzira zifunanye
mbere yo gupfa ibimwica birahari ariko imurwanirira ibirusha amaboko nyina wa Mose abyara Mose itegeko ryarasohotse birabe ngo nyina wa Mose amuhisha amezi atatu ananiwe guhora amuhisha amubohera akaga amujyana mu rufunzo Mose yagiraga mushiki we witwaga Miriyamu uyu Miriyamu yari umunyamasengesho cyane ko Imana yari yaramubwiye ngo dore mama wawe azabyara umwana w'umuhungu Imana ibibwira Miriyamu Miriyamu avuga ngo byanyura muzihe nzira ku itegeko ryaturutse kwa Farawo Imana iravuga ngo ikibazo si Farawo igikuru ni ijambo navuze kuri Isiraheli murashimira Imana iturengera Farawo akiriho inkuru ya mbere agomba kuvuga ni ya kabiri bagiye kuvuga kandi kandi keza ubundi iyo utabonye abakuvuga tubona abakwamamaza ubundi hirya y'inzuki hari ubuki inzuki zirabanza ubundi abagenzi tukarya ubu komera imana amashyi ndi ku ijambo rivuga ngo nimuhumure umugambi w'Imana uracyakomeje nshaka kubabwira ibintu bitatu biranga umuntu uri mu mugambi w'Imana nusanga utari mu mugambi w'Imana iri joro ushakisha uburyo bwose warara winjiye mu mugambi w'Imana icya mbere uyu muntu ararwanywa ubundi nushaka kubimenya uje mu gitabo cya Yobu abahanga mu bya Bibiliya bavuga ko igitabo cya Yobu kigizwe n'ibice bitatu icya mbere Imana yagiranye na Satani ikiganiro Yobu adahari umva Imana na Satani bagiranye ikiganiro bavuga kuri Yobu Yobu adahari bamuganiraho Yobu yagiye kuri kanyarira bamuganiraho Yobu ari muri repetisiyo bamuganiraho Yobu yagiye mu ivugabutumwa Yobu atagize ate Imana iti niko Satani witegereje umugaragu wanje Yobu Satani ati urusa niki zigukiranuka iyo ushatse ba misi urasanga kwayo yoba afite ingamiye yoba afite umugore utereka amaso ukagira ngo ni umuturage wanyweye kamboca ubu se ubwo yabuzwa n'iki kukuba Imana ibwira Satani ngo ceceka yoba atari yagira abana yaranyubahaga yoba ataragira ingamiye yaramvugaga ngerageze mbwirize mu kinyakigali Imana irambiye ngo ibikurwanyi ikurwanirira ngo mbonye imbere yawe marayika yishe inyamaswa yitwa ingagi Imana irambwira ngo umugamba abadayimoni bamaze iminsi bafite ku buzima bwawe uri mu iri teraniro uwo mugamba utaye muraho Imana ibwira Satani ngo Yobu ibyo byose atari yabigira Yobu yaranyubahaga Satani ati ngaho rero birambureho ukuboko uri mwake urebe ko atarakuvaho
imani tumbariro satani ubutunzi bwa yobu ndabuguhaye cyokora icyo nkwimye ni ubugingo bwe turashimira imana yimanye icy'ingenzi kwa yobu haleluya ikumba katantu nagasubiramo turashimira imana yimanye icy'ingenzi igice cya kabiri cy'iki gitabo kitubwira ukuntu yobu yagiranye ikiganiro n'inshuti ze muraho sitangiye kumbwira zitari ko yo ubu koko ntabwo uri kubona ko byarangiye ubu koko uracyasenga yobu asubiza ijambo rikomeye arababwira ngo njyewe ubwanjye nzi ko umucunguzi wanjye ariho haleluya arongera arabwira ngo elihetosikefonedreni haracyari ibyiringiro igiti gitemye kirongera kiga umugore abwira ati yo nagusanze utaragira ibyo bibyimba ubundi ibi bibyimba byavuye watukiye mana yawe ukipfi yobu asubiza umugore w'ijambo rikomeye abwira umugore we ngo ntabwo twabona ibyiza gusa mu kuboko kw'imana ngo nitubone ibibi tuvuze induru haba ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi igice cya gatatu kitubwira ikiganiro yobu yagiranye n'imana turashimira imana ko hirya y'ikiganiro cy'imana na satani na hirya y'ikiganiro twagiranye n'abantu igice cya gatatu wabona si ikiganiro cyacu ni mama kandi icyo nicyo gifite ubureme muri aho bibiliya ivuga ngo ni uko uwiteka ahirayo ubwa nyuma kuruta ubwa muri gufashwa cyokora rataho kugira ngo utinde mu bitaro watinda mu rusengero narindi kuvuga ibintu bine biranga umuntu uri mu uko mwarangaye ra uri mu mugambi icya mbere nababwiye ngo ni ikihe icya kabiri asimbuka impfu nyinshi bacukura inzobo ariko akazisimbuka baramuroga imana ikamurogora baravuga ngo ntazabyara akabyara abakiriho baravuga ngo ntabwo azaheka agaheka abakiriho icya gatatu umuntu uri mu mugambi w'imana atungura abantu uyu munsi yirirwa arira ariko ejo agaseka uyu munsi wamubona akenye ariko ejo ukamubona umuntu uri mu mugambi w'imana ikizakubwira ko uri mu mugambi w'imana uzatungurana abavugaga ngo uzagwa ku gasi bazabona utuye mu mujyi wa kigali bavugaga ngo arapfuye bazabona ubayeho wongera ubeho abavuga ngo asohotse mu itorero bazabona ari wowe ukomeje kuba inkingi y'itorero kuko uri mu mugambi nasezeranye umuntu wari unyambariye yari hafi yanjye eranyongorara ko atari kuba twagushingiye cyangwa twagushinguye
numva ndababaye ariko rata yari ari kureba ku biboneka akibagirwa ko iyo niringi ifite ibitaboneka abantu bareba ku biboneka bakibagirwa ko iyo twiringi ifite nibi yari ari kureba inzu ndi kwinjiramo inzu ya mabukwe yari ibishagari ibishagari si murabizi bishababa amababi y'intusi bayihomesheje amase uzansure nkwereka amafoto bayihomesheje amase inzu yanjye bayisakaje ibibati biri kuva wari uri kwicara mu nzu wareba hejuru ukabona inyenye ariko turashimira imana ko hirya y'ubuzima turimo haba hari ubundi buzima haleluya arangije arambwira ngo ubu uri kubona twagushingiye cyangwa twagushinguye ndangije ndamubwira ni imana yavuganye nanjye irambwira ngo urugo rwanjye ruzifuzwa n'uwo ari we wese ubwo mu bazarwifuza nawe urimo muri kubona ndi umugore mubi oya tubwizanye ukuri uri kubona ntari umwana ukeye ubu siko nambaye ipaze nijoro ubwo ejo ku manywa nzaba nambaye umuntu uri mu mugambi w'imana aratungurana icyo gihe nari ndi mu nzu iri kuva inzu ya mabukwe yari amase ibishagari biri kugaragara ariko uyu munsi ndi umuturage utuye i Musanze ufite urupangu rwe wakomera imana amashyi muri aho cyaka navuga icyakane kigaragaza umuntu uri mu mugambi w'imana icyakane uyu muntu arubahwa agira ate n'abusumba bagatangira bati mabuja ariko uwo muri kumwe n'ushaka umwitegereza umubwire ngo turashimira imana yanyuranyije amaboko ikatugira abantu uri kwibuka kera uko wari umeze oya urabyibutse oya urabyibutse bavuga ngo ntacyo uzimarira uyu munsi ukaba uri kugaburira abantu nawe ukarya bavuga ngo heti sope nta cyiza kizaguturukaho none uyu munsi nawe uri gutumirwa mu nama z'ubukwe nushaka utere hareruye nuko ntababwiye byose none si ubu ehe mpagarariye abagore mu rwego rwa paruwasi mbese ubwo mu yandi magambo ndi umushumba w'abagore uwinjiye mu nzu y'ibishagari uwinjiye mu nzu iri kuva uyu munsi ni umushumba w'abagore noneho reka nkubwire n'iki no mu rwego rw'akarere ndi ko ntabura mbese ubwo ndikoramo ntabura kandi ubwo nta gifaransa nzi nta cyongereza uretse umugambi uretse umugambi uzagize ngo nzi igifaransa cyo kora mvuga ngo agake nkavuga nti ufatishe monike nkavuga na kongereza agake nti ayiraviyu kuba munini ni ikibazo rero dore ibyuya bitangiye kuza iyo urimo umugambi w'imana bakire bakuzaniraga umuswara upfa kuba uri mu mugambi uyu mubiri imana yawubwiye kera kiri umukobwa napimaga ibiro 48 njya gusenga imana irambwira ngo nzakugira umugore munini nini nanjye ndi amina ariko nta sheringira amena irambwira tuzajya urahanurana na nyokobukwe na mina ariko nawe wari wambwira ngo azanjana amena
Naho imana yari izi ko nzaba umugore ungana gutya. Uyu munsi ndi gupima 2022 kandi ubwo ngo ndi kuri regime da. Regime suzi nyamanja. Uyu munsi mfite maboko w'umuhanuzi kazi ufite imyaka 87. Iyo ndaje mu ivugabutumwa aruzuzwaga ati wi amena amena ati mbonye ugiye numvirwa iry'Imana nambwiye ngo mugatenga amena. Umuhungu wetu watwicaranye nawe akaba afashwe muri silansi ati azagenda amahoro amena. Nyina nawe akaba arujujwe kandi ntuzamubuze amena. Umuhungu ati sinzamubuza rwose amena. Aya umvike fiyeri mfite nyokobukwe yahanura umuhungu agakubuza kugenda. Mbese imbaga mu rugo mabukwe yandebeye muraho. Nari mvuze ngo umuntu uri mu mugambi w'Imana arubahwa. Iyi mana twakurikiye ipfa kuba iri kukubonamo umumaro ikubahisha satani atabishaka. Muraho. Mbese ubundi mwarambiwe ra? Haleluya. Nuko nyina wa Mose amujana mu rufunzo. Mose yagiraga mushiki we witwaga Miriam ati mama nubwo mu rufunzo ntarabana na Mose ariko nzahagarara harengeye kugira ngo menye ikiri bumubeho. Muroko uzi ko Imana ushobora kwibwira ngo mu kigeragezo ndi muri kumwe naho yagiye guhagararaho cyari bukwikire. Imana mu kigeragezo ushobora kwibwira ngo ndi muri kumwe ariko yagiye guhagararaho ikigeragezo cyari bukwikire. Iherutse guhagararana nanjye umva nongeye gusubira mu buhamya. Nzi murabushaka buvuge kongera bwinshi nejo nzababwiraho ubundi. Iherutse kubana nanjye njyewe nababwiye ko maze gukora ubukwe nahubuye n'ikigeragezo cyitwa inzara. Imana ifunga inzira zose ariko mureke mbabwire iyi mana yo kabya nubwo yari cecetse ariko ibiri gukora. Haleluya. Nubwo yabicecetse ariko ibiri gukora. Njye n'umugabo tumaranye amezi ane twakubitanye n'ikigeragezo cyitwa inzara. Inzara iraturya. Umugabo aranyitegereza ati niko sheri ntishu hajya Imana yavuze ngo Imana yaravuze ngo tuzara ati z'ubu none k'inzara igiye kutwica ntihumura. Nubwo uri kubona turi mu nzara ariko hirya y'inzara hari ibiryo. Ijoro rya mbere turaburara, irya kabiri turaburara, ijoro rya gatatu turaburara, ijoro rya kane ati mbwira Imana mwaravuganye cyangwa ntimwigeze muvugana? Ntiweho si ntiwavuganye nayo? Iyo muri mu kigeragezo mwitana ba mwana. Arangije arambwira ati rwose iyi mana kuba yaravuganye natwe ikatwicisha inzara ubu ko kishake ndamubwira ntihumura ndabizi hirya y'iyi nzara tuzarya kuko nari nibitseho amakuru. Abibitseho amakuru mukomere, nimukomere, nimwongere mukomere. Nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere. Ku ijoro rya kane ngiye kubona mbona umudamu utwara inshuti anzaniye ibiro bibiri by'ubugari arabizana ati Vestina rero ati ubu bugari uburye. Ubugari mbashikiyeho akagari gakeya ndateka, ubugari buhiye nshaka isosi ndayibura, nta mamesa naringira, nta diyama, nta bishimbo, nta mashu. Ndangije mfata amazi ndayateka arabira. Amazi amaze kubira nshyiramo umunyu w'urugera. Ndangije njyana ku meza
nashize mu gisorori ubugari nashize ku parato noneho rero umutwara apfundurana imbaraga vuba ari kugira ngo ubwo harimo agasosi mu gupfundura ateye amazi si niyo turakaraba nti niyo sosi turari ati si buryo ubugari bagurisha amazi nti none akozemo kabiri ati sheri ati nje birananiye njyewe ubugari ndaburya da kuko nari mfite inda ya meza ane aba mama bo murabyumva vuba hanyuma mu gitondo nongera ntekaho ubugari ndamujyanira muri salo arangije akoje muri ya mazi ati ni ukuri birananiye ndi kumva nayo nonse ngiye kuyaruka nimugoroba ndongera ntekaho gake none harambwira ati ntabwo ndongera gukoramo ndangije njya mu cyumba ndapfukama ndarira bwira imana ni mana ni weho wavuganye nanjye mana iti ni njye wavuganye nawe none kubera iki wemera aka kaga k'inzara kakatugeraho imana irambwira ngo ikibazo si inzara hirya y'inzara uzarya mu gitondo ye kubona mbona umugabo yananutse arambwira ati ngewe ntabwo ndongera kurya ubugari ntiwirigura buteka hari hasigaye gake ndangije nanjye numva umubabaro uraje bwira imana ni mana namaze kumenya ko urugo rwanjye utarurimo iyo urubamo ntabwo ubu naniwe kutuzanira n'ibirayi none ngiye kugushakira ku musozi kuko ndabizi nihuba ni naho wavuganiye nanjye ngiye kugushaka kandi n'ubu bugari bwasigaye ngiye kubwikorera njye kubugutekera weho na yesu n'umwuka wera namwe mu buke mwumva ukuntu twageragejwe imana iricecekera kare kare mba mfashe agasafuriya mfata umwuko mfata n'ikibiriti ndangije mva ahantu hitwa ku kabatwa ndagenda njya ku musozi witwa ndabirambiwe kuva ku kabatwa kugera ku musozi nagendesha amaguru koresha amasaha atanu n'igice tundebe guca buriya nzi kugenda amasaha atanu n'igice ngo ngere ku musozi mpasanga abantu benshi ndavuga nti rero bariya bantu sindaje gusengana nabo nje nifite icyifuzo gikomeye reka nigire ukwanje ndagenda ndiherera banshigikiye amashyiga fata ikibiriti ndarasa ndangije ndacana fata agasafuriya nshyiramo amazi ubugari ndabuteka numva rero mpamvu njye kugutekera ubu bugari weho n'umwana wawe yesu n'umwuka wera muze mu buke we guhorora nyicishiriza umugabo wanjye ubugari imana iricecekera ndateka vuba vuba ubugari burasha ndarongera ku parato ndangije mfata agasafuriya nshyushamo amazi amazi arabira ndangije ndayaharura nayo ntereka hariya bwira imana ntumva twumvikane nta mikino ngwino weho na yesu n'umwuka wera muze mu ry'ubu bugari imana ndayishaka ndayibura nkareba ngo wenda ndabona iturutse hirya yambaye ikanzu nkayibura umva ntangiye kurira ngiye kubona mbona haje umugabo usanzwe wiyambariye imyenda isanzwe ahetse igikapu mu mugongo araza ati madamu ati muraho ndi muraho neza ati rero imana irambwiye ngo nze njye ubugari watetse ngiye ati nyine ubwo bugari watetse imana irambwiye ngo zana mbuye none se niweho mana ati nje ndi umukozi wayo ubugari ndabumuha umugabo yaraburiye n'agasafuriya aragakora ariko nzagaruke none iminota bambaye yo gusoza kirangiye muracyafashwa wewe wambaye ishati y'umukara wowe itera hareruye wowe agasafuriya aragakombye abarambwiye ati nti none kugiye ati none ko maze kujya none si kugiye atahubwo imana yarimbwiye ngo nguhe kino gikapu abarakimpereje mu gufungura nsanga harimo ibitenge bibiri by'amawagisi bidakasa banavuze ntari komanda uri kumva ibitenge nibyo ndi kugusaba ubu koko uri kumva imyenda niyo ngusabye
ubusinda cy'umugabo wanjye yabwiriwe ubwo sinda ndambara umugabo wanjye yabwiriwe hanyuma ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo kora mu mufuka wo munda fungura agafuka ko munda ndangije nsangamwe ibihumbi mirongo itandatu umva navuze indimi nka mirongo itanu nti tipa zevo pe da kosi pa ele weho sari wowe numvirwa iry'imana rirangiye ngo mwana wanjye iri ni itangiriro ryo kurya uzarya kandi uzagaburira n'abandi ndashimiriye imana yacu ko iyite doske fo izi kugaburira umuntu igashyiraho n'indishyi y'akababaro uyu munsi mfite abana bane n'abana batatu ndera n'umukozi nanjye n'umugabo ntabwo turaburara mwongere mukomere imana yacu amashyi izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye ni saa sita na mirongo ine n'itanu muraho neza mushiki wa mose ahagarara hakurya abwira mama ati nje nzareberera umwana nubwo ntazaba ndi kumwe nawe mukata ariko nzareba ndebe ikiri bumubeho nyina wa mose ngo muhisha mu rufunzo imana yo kabyara iragenda igera kwa farawo yibutse umukobwa wa farawo ko akwiye kuza kwiyuhagira umukobwa wa farawo ngo amanukana n'abaja baramanuka igihe bakigera ku nkombe y'uruzi ngo imana imukora ku maso turashimira imana ifite inzira nyinshi inyuriramo igatabara abakiranutsi umugambi w'imana uracyakomeje helela abona akato ahita atuma umuja agenda ukanzanire umuja agenda ari kwihuta arakamuzanira maze iminsi ndi gutekereza ku iyi nkuru ndavuga ngo akato iyo kabonwa n'umuja ntabwo kari kugira agaciro ariko rata imana burya izi ko izatunga abagenzi ikoresha umukobwa wa farawo kandi itegeko ryaraturutse umugambi w'imana ni mugari kuri twe kato barakazana mushiki wa mose yari ari hakurya abona kato barakazanye tangira kugata umwana wacu si bagiye kumubwira bate mwana watubwiye kuzamurengera mwana warabimbwiye ndi kuri kanyarira mwana warabimbwiye ndi kuri kizabonwa tangira gusenga umukobwa wa farawo bamuzanira kato agapfunduye ngo asangamo mose ahita arira umukobwa wa farawo ngo ahita amugirira imbabazi haleluya turashimira imana iduhindura ubuki uwo ari we wese akifuza kuturigata ubanza utanyumvise bibiliya irambwiye ngo ni uko areba akana aragakunda amaze kugakunda tangira kubata aka kana nzakagira nte ko nta gituza ubu kazabaho gate mushiki wa mose nawe amanuka buhoro burya dufite marayika utureberera niyo mpamvu imana zone tiredesanse eni hitikifwe sotredelaye ivuga neza ngo abanje ndabazi mushiki wa mose aramanuka ngo agereho umukobwa wa farawo ari ntabwo ati mubonye akana disi umukobwa wa farawo ati ndakabonye se wagize ngo ndakonsa gute mushiki wa mose ati rero njyewe nzi umubyeyi ni umuhanga niwe wa mbere uzi kurembera azi kurera abana ariko nawe aca amafaranga menshi umukobwa wa farawo ati ikibazo si amafaranga umunzaniye gusa nkamubona akanyongereza umwana nta kibazo mushiki wa mose agenda ari kuririmba ati kuko umwami imana izantabara
akutama gatamba akavuga ngo ntabwo wavuma imana itavumye ahita yambara igitenge kivuga ngo kandi kwikunda umwana wayo nanjye niko inkunda nta kwiri agiye habwiye mama we ati mama umwana wacu atoraguwe n'umwana wa farawo atoraguwe n'umukobwa wa farawo none arambwiye ngo mushakire umuntu uzaje uramurera mama ntiwerekane ko uri nyina w'umwana ubundi baje baraguha amafaranga ariko we uri kumva yonsa umwana we kandi bakaja bamuhemba ubwoba nibushire ibyo gutunga umukiranutsi imana ifite aho ibibika satani yikongorera ngo ibyawe birarangiye ibyo kurya by'umukiranutsi hari ahantu imana ibibika muyikomere amashyira akabyarira agaheka nyina wa mose araza kwegera imbere y'umukobwa wa farawo ati batoraguye akana akivuga ka mose kabakarariza kuko amaraso yarabwe nyina wa mose aba yegeye inyuma akana gakomeza kurira cyane nyina wa mose yegera imbere akana gatangira guseka umukobwa wa farawo ati uzi koko ko uzi kurera nyina wa mose ati ni njye wa mbere nyina wa mose ati reka nkwereke asubira inyuma kandi akatiya nyina wa mose yatera imbere kandi akagaseka kati mama aleluya aleluya umukobwa wa farawo ati rero ukwiye kunderera uyu mwana nyina wa mose ati ugomba kujya umpemba ku kwezi ubundi abahanga mu bya bibiliya bavuga ko mose ari we mwana wonse cyane kuko mama we yaramwonkeje arenza n'igihe kubera ko bajyaga baramuhemba ku mose yiga ku mafaranga yo kwa farawo mose akura kubera amafaranga yo kwa farawo bibiliya avuga ngo nuko igihe kigeze mose aragenda aje kuragira intama zo kwa sebukwe nshaka kwihutisha kuko izi nkuru zose zikurikiranye twarara hano aje kuragira intama turashimira imana ko umugambi dufiteho ari muremure nubwo waca mu nzira zikomeye ariko imana irinda icyo yavuze mose igihe kimwe ngo aragira intama zo kwa sebukwe imana irahamusanga iramubwira ngo mose we numvise kuniha numvise no gutaka ku bwoko bwanjye none manuwe no kubaruhura nyemerera ngo utume kwa farawo mose ati imana uzi ko ntazi kuvuga neza imana iti ku bwanjye nzabyikorera haleluya haleluya bibiliya iravuga ngo mose atanga impamvu aratangira ati dore ntabwo nzi kuvuga imana iti njyewe ubwanjye ere nzivugira nawe uzaba akanwa kanjye mose ati niba ari wehe untumye mana nshaka kugira ngo mfe ikimenyetso ngeze ahantu haryoshe imana ibwira mose ngo ushaka ikimenyetso ki mose aramubwira ngo icyo wampa cyose cyatuma ngenda n'imbaraga imana aramubwira ngo hajye icyo ufite mu ntoki niki mose ati ni inkoni mani ititerere hasi mose bayiterere hasi mose agiye kubona abantu ibaye inzoka mose ati mana mbabarira amagambo menshi burya niba isi wabishobora mani iti nibyo ndabishoboye imana ifite umugambi muremure ku bantu bayo mani iti hubwo ngaho yifate mose ati ninyifate irange imana iti yifate mose ati ninyishikire irange mani iti kora ku murizo mose arambura ukuboko ngo akore ku murizo abona ibaye inkoni imana iti ngaho genda uzabikorera imbere ya farawo mose ati mana rero mbabarira ngo usaba akandi kamenyetso haleluya uje urakunda gusaba imana ibimenyetso kandi mu rugendo ntugende n'ibimenyetso ntuzayoba imana yamubwiye tugene ikindi kimenyetso mose ati wenda kibe kimwe imana iti ngaho rambika ikiganza cyawe mu gituza mose nk'uko ukirambika imana iti ngaho gikuremo mose agiye kubona abona ikiganza cye kirabembye mose ati mana mbabarira kutizera iki kiganza kibaye kizima nakwemera nkagenda
Mani tinga ogi surize kumutima. Mose agisubiza Imana iti ngaho gikureho. Mose agikweho abona ikiganza kibaye ikizibu. Imana iti ngaho genda kwa Farawo. Mose ati Mana nimba nkugiriyeho umugisha cyake kimenyetso cya gatatu. Iki kimenyetso cya gatatu ntabwo abantu bose bakunze kukivugaho. Imana yaramubwiye ngo icyo kimenyetso cya gatatu ushaka ni iki. Mose abwira Imana ati none ningera kwa Farawo akambaza ngo ninde wantumye nzavuga ngo iki. Abahanga mu bya Bibiliya bavuga ko eletante Mose ari we wa mbere wabajije Imana izina, ni we watinyutse kubaza Imana izina. Mose arangije abwira Imana ati nshaka kugira ngo umbwire uko nzavuga ngeze kwa Farawo. Imana ibwira Mose ijambo ryiza iramubwira ngo ugende umubwire ngo ndiho yantumye. Nakomeza kumubaza umubwire ngo nduwo ndiwe nduwiteka. Nakomeza kukubaza umubwire ngo ndi Imana ishobora. Ikomera amashyi. Mose ati nshaka icyakane. Imana iti ngaho rero ushaka icyakane iki. Mose ati none ko ntazi kuvuga si none ko mvugaga ndi kudedebuza ubwo nzashobora kuvuga. Imana iti reka ngo ushakire umufasha. Aleluya. Bivuze ngo muri urugendo hakenewe umufasha. Heditontezi mwarimu akeneye abadiyakoni, abadiyakoni bakeneye abaririmbyi. Burya muri uru rugendo hakenewe umufasha kandi natwe dukeneye umwuka wera wo kutuyobora muri uru rugendo. Dukeneye inkunga yitwa umwuka wera. Mani jaja ho sifone tene simone aroni mufani sati turavuka genda rero ujane nawe aidi novene. Aroni ni inshoho Mose azashobora kuvuga. Mose ati nta kibazo. Mose aragenda ngo agere imbere yo kwa Farawo. Abwira Farawo ati rekura Abisirayeli. Farawo ati ngwi. Mose ati rekura. Farawo ati ngwi. Mose ati rekura. Farawo ati ninde si wagutumye. Mose ati nindiho. Farawo ati ngwi iki. Imana ishobora byose. Farawo ati ngwi. Ivuga bikaba yategeka bigakomera. Irambwiye ngo rekura ubwoko bw'Isirayeli ubundi buje mu gihugu Imana yasezeranije sekuruza. Yesu ashimwe. Farawo ati ohigine vore ntabwo nshobora kubarekura. Mose ati ntabwo ushaka kubarekura. Mose abajugunye inkoni hasi. Farawo agiye kubona abo ni ba inzoka. Ibi n'abapfumu n'abakonikoni barabishoboye. Farawo atumva sha muje kunzanira aba bapfumu munzanire n'aba bakonikoni. Abapfumu ngo n'abakonikoni ndi ku ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana. Abapfumu n'abakonikoni barazi bafata n'ab'inkoni. Farawo ati murebe ibyo Mose akoze namwe mubikore nabo bajugunya inkoni zabo hasi. Ngo bazijugunye hasi nazo ziba zibaye inzoka. Mose ati Yesu we ubu ndamenye yanje gute. Mana ubu ntiwacutse ariko umugambi w'Imana uracyakomeje. Turashimira Imana izi kwirwanirira. Hanyuma ngo inzoka inkoni ya Mose yahise ihaguruka. Aleluya. Ihita itoragura iz'abapfumu n'abakoni koni. Bisobanuye ngo iki? Nubwo utaha Imana icyubahiro ubwayo izakishakira. Amasaha ko ageze. Muraho. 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 Et les autres, il faut se
inzoka ya Mose itoragura twatuyoka twabapfumu n'abakonikoni bapfumu bati habonetse inzoka isumba izacu Mose bafashe yankoni ihiti yanzoka ihinduka inkoni Mose abwira Farawo ati ntabwo wakwemera kuturekura Farawo ati hajya ubu mbarekuye ubutunzi mukabunsigira hari ikibazo Mose ati nta kintu cyacu na kimwe tuzasiga muri Egiputa tuzagira ikintu na kimwe usiga muri Egiputa Farawo ngo arinangira kuko Imana yari yamunangije umutima kugira ngo imwiheshereze icyubahiro nshaka kuvuga ku kimenyetso cya mbere Imana yakoresheje Imana yabwiye Mose ngo wicike intege manuka ku nyanja urambura iyo nkoni yawe inyanja irahita yose ihinduka amaraso Mose aragenda ageze ku nyanja arambura inkoni gutya amazi yose ahinduka kumwe akabona haje amaraso urati ba bantu ntiboroshe abatumye ati mumbwire ka Mose ngo nikaze yego mo ngaho ndabarekuye mugende Mose atahubwora bara mu mwanya ati oya ariko ntabwo mukwiye kugenda Mose ati ndiho yantumye aleluya siri dote devon ngiye kuvuga ku kimenyetso cya kabiri Imana ibwira Mose ngo ngaho fata yankoni ugende uyirambike ku nyanja ubundi nanjye ndateza igihugu cyose ibikeri Mose akirambura inkoni ngo amazi avumbukamo ibikeri bikwirakwira no ku butaka no kwa Farawo ibikeri birahagera Farawo yabagiye muri saro akabona ngibyo ibikeri Farawo yaje mu gitanda akabona ngibyo ati muntumireho Mose mumubwire ngo ndemeye ikimenyetso cya gatatu hedi dope vonedra zizi itiko Imana yo kabyara noneho ngo yabwiye Mose ngo fate inkoni uyikubite hasi umukungugu wose urahita uba mwinda n'imbaraga sa Mose barakubise umukungugu wose ngo uhinduke inda n'imbaraga sa Farawo yaba ari muri biraka baratangata mu makuvurori ibibaragasa byitwa iyi mani kuvuye imbere nta utagusuzugura icyago cya cumi Imana yateye bibiravuga ngo ni uko Imana ihamagara Mose iramubwira ngo mo genda umbwirire Abisirayeli buri wese afata umwana w'intama utarengeje umwaka umwe nimurangiza uwo mwana w'intama muwubage ubundi murye inyama za amaraso musige ku nkomanyirizo z'umuryango kandi izi nyama muzirye zokeje ikindi murazirya muhagaze ikindi murazirisha umutsima ikindi murarisha imboga zishariye bisobanura urugendo bagiye kugenda ubundi uwo mwana w'intama yasobanuraga Kirisitu aleluya Imana ibwira Mose ngo muzawuge ntimuzagira icyo musigaze haba umutwe uzo mwisiraheli wari agasigaza umutwe wari agasigaza umutwe ahora n'ibitekerezo bipfuye uzo wari agasigara ibinono ibinono ntabije uhora ari gutambuka ari kuja mu byaha byamushobokera kuko yarari yasigaza ibinono Imana ibwira Mose umbwirira Abisiraheli musiga amaraso ku nkomanyirizo z'umuryango kuko ngiye kunyura muri Egiputa umwana wese w'imfura Imana ngo itambuka muri Egiputa abana bose b'imfura barapfa uhereye ku mwana wa Farawo Farawo mukuja kubona abona umwana we yapfuye
barabati mubwire Mose ngo naze kuko nongeye kwibesha noneho ninje wapfa muraho imana yo kabyara yibutsa Mose akantu keza cyata kuvuga imana ibwira Mose ngo abisiraheli bamaze muri Egiputa bakorera ubusa sinshaka kubasezerera maramasa bwira buri mwisira buri mwisiraheli agenda atira umunyegitu umunyegiputa itigiciro we uzi ko imana izi guhemba abakozi bayo ntabwo imana yagusezerera maramasa imyaka umaze mu murimo w'imana ibyo wihanganiye intambara warwanye hari ibyiringiro ko imana izi guhemba ikurikije uko umuntu yakoze vuga ngo nibyo vuga ngo nibyo Chongo twawe chongo murazizi chongo murazizi twatu chongo twawe ndadushaka kuko ejo mfite ikirori umunyagiputa akabafashe za chongo zereje umwisirahe umudamu umwisirahe akagenda atumva yarishe yawe ndayikeneye kuko nzaja mu birori umunyagiputa akagenda kayizana karimu turashimira imana itadusezerera mara masa abisiraheli ngo barahaguruka baragenda farawo ngo bageze imbere gato yibuka ko bagiye arangije arahaguruka ngo arabakurikira abisiraheli bageze ku nyanja itukura bati nikomo watubwiye amata ukatubwira n'ubuki iyi nyanja kutayivuze burya rero imana ivuga ku itangiriro ikavuga no ku iherezo ariko hagati kahagira ibanga cyokora nubwo hagati itahavuga ntibiyibuza gukora manza mutanyumvise Mose abwira abisiraheli ngo ndiho turacyari kumwe aleluya aleluya Mose aragenda abaza imana ati mana none ku inyanja inyuma ko hariho ba farawo hirya no hino ko hari imisozi mana irabwira Mose ngo Mose ikibazo ntabwo ari inyanja kini ntabwo ari farawo ijambo navuganye nawe riruta cyane uburakari bwa farawo ijambo navuganye na riruta cyane inyanja muri kubona mana ibwira Mose ngo ni giki kiguteye kontakira bwira abisiraheli bagende nawe urambura inkoni yawe hejuru y'amazi ngiye kuvuga akantu karyoshye Mose araza abwira abisiraheli ati mana iravuze ngo mwitinya mwihagararire murebe agakiza uwiteka ari butuzane yiyongeraho ijambo avuga ngo abanyegiputa mubonye burya ntabwo ari imana yari irivuze ahubwo ni Mose warivuze ashingiye uko banye n'imana muroko niba hari ijambo imana ihagararaho ni ijambo risohotse mu kanwa k'umukiranutsi kwikinira iyo imana imubonye nk'umumaro ihita irisohoresha umwete wawe umva uko bibiri ivuze Mose yarambuye inkoni hejuru y'inyanja amazi aribwiriza haleluya abahanga mu byabyo bavuga ko imana yohereje umwuka wo mu mazuru burya imana yohereje umwuka wo mu mazuru igira iti amazi ahita ahagarara haleluya abisiraheli barambuka bibiliya yavuga ngo abanyegiputa bibwira ngo ni inzira isanzwe umwisiraheli wa nyuma yakuyemo ikirenge umunyegiputa amaze kwinjizamo ikirenge bakurikira abisiraheli bagira ngo ni inzira isanzwe maze bamaze kugeramo hagati imana ibwira Mose ngo ngaho birinde kurambura ingo turashimira imana icogoza ibitwirukaho bigacika intege bitaradufata ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni ijambo twavuganye na nyiri ijambo humura umugambi w'imana uracyakomeje ngo bagere imbere gatoya aleluya aleluya bahasanga amazi y'imana aya mazi ngo yararuraga cyane Mose aragenda abazima murokore ntukemere guhaguruka utari kumwe n'imana
urugenda bisiraheli bakoze barushobojwe nuko bari bari kumwe n'Imana. Ikintu cyose uzakora Imana itakuri imbere ntacyo uzageraho, ariko uri kumwe n'Imana. Abantu nibashake bareke kugutera inkunga, iyi Imana twakurikiye ifite inkunga. Haleluya! Abantu bakurambirwa, ariko naje kukubwira ko umugambi w'Imana ari mugari ku muntu uwo ari we wese. Uwo muri kumwe mumbwire ngo ubwoba nibushire. Bagera ahantu amazi y'Imana ari kurura. Mana ibwira Mose ngo genda ucigite. Ariko rata Imana ifite ubundi buryo. Komeshe. Haleluya. Amazi y'Imana arahumanuka baranywa bakomeza urugendo. Nubwo bakomeje guhura n'ibigeragezo, ariko Imana yabanye nabo. Twasomye ngo Imana ireba Abisiraheli, imenye uko bameze. Ili yibuka. Ngeze ku ijambo rivuga ngo Imana iribuka. Imana yibuka isezerano yagiranye na sekuru Aburahamu, Isaka ndetse na Yakobo. Ndashimira Imana yibuka igahaguruka igatatanya ibiduhagurukiye kubera umugambi wa ari muremure kuri twe. Umaze iminsi wihebye, amajwi menshi akubwira ko ibyawe birangiye, wareba inyuma wabona Farawo, wareba imbere wabona inyanja, ugakuka umutima ugatakaza ibyiringiro. Naje kukubwira ngo humura. Umugambi w'Imana, umugambi w'Imana uracyakomeje kuri twe. Abakubwiye kuzapfa nawe babwire ko Imana ifite ubundi buryo. Abakubwiye kuzapfa utabyaye babwire ko dufite Imana itanga abana tugaheka. Abakubwiye kuzagwara ibisazi babwire ko dufite Imana y'inyabwenge itanga ubwenge. Abakubwiye ko akazi utazakabamo ubabwire ko Imana ifite ubundi. Yatumye Mose yiga ku mafaranga ya Farawo, ibyawe izabinanirwa. Iyarindiye Mose mu rufunzo, ibyawe izabinanirwa. Uzi kugira ngo umurokore abone igikeri cyapfuye, usange akarutama n'ukuri ndapfuye, ngo dore ngiki igikeri gute. Iyasibije zamba wagize ngo yagiye. Igisiga niba gihagaze iwawe ngo Yesu we mutubwiye ko iyakwambukije cya gihe wagize ngo yagize intege nke. Turashimira Imana izi kuturindira ahagaragara n'ahatagaragara. Munyemerere muhaguruke dusenge. Imana yanyeretse abantu bamaze kwiheba bituma baha agaciro imbaraga z'abadayimoni, batakaza imbaraga z'Imana. Urara udasinziriye, wafashe umwanya uje kuzana imiti mu bapfumu, kandi Imana hari ibyo yakoze biruta ibyo uri guhanga amaso. Hari ibyo yakoze, ibuka iriya mu cyaro, ibuka inzira wanyuzemo, ibuka kuntu haledodre hari byinshi byaguhize. Imana ikakurinda. Imana irambwiye ngo ishaka ko buri wese aha agaciro imbaraga z'Imana, agatakaza ibitagira umumaro. Mana turagushimiye. Tu. Titus Kevo. Umugambi wawe ni muremure kuri twe. Umugambi wawe ni muremure. Umugambi wawe utubeshaho Satani atabishaka. Umugambi wawe
udukomereje mu itorero kandi byo kudukuramo bihari umugambi wawe utumye abagabo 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 basuzugura ibyaha bagashikira ibyiza kuko turi mu mugambi wawe tumenye ko umuntu uri mu mugambi wawe arwanywa umuntu uri mu mugambi wawe zelidet asimbuka impfu nyinshi umuntu uri mu mugambi wawe abera ikibazo batarahamagawe ariko tunejejwe n'uko turi mu mugambi tubwiye ibimenyetso bigaragaza umuntu uri mu mugambi wawe utubabarira intege nkeya zose twagize tubabarira uburyo ki twatakaje ibyiringiro Imana irambwiye ngo yirukanye urupfu rw'umucuranzi mwari mugiye gupfusha umucuranzi azize impanuka ya moto Imana iravuze ngo uru rupfu rukuyeho ndimo mbona abamarayika baje bikoreye ibiti birebire mbona baraje babishinze hano ibyo biti bihita bihinduka ibyuma ngiye kubona mbona bibaye iminara imana irambwira ngo yimuye ubwami bwa satani yimitse ubwami bwayo hano imana ishize hano konegisiyo y'ijuru yesu do aya masengesho aya masengesho azanye ububyutse hano imana iravuze ngo yemwe abahagurutse icya mbere nkoze mbahaye imbaraga zo gusuzugura icyaha imana iti mbahaye imbaraga ziruta izo mwarimu ufite imana iti yemwe abasenze mbashingiye amabuye kugira ngo mukandagireho iravuze ngo wari warabuze icyerekezo ukabona ubuze ukugenza imana iravuze ngo izanywe no guha abantu bayo icyerekezo tayizi imana yavuze ngo itanze agakiza k'umwimerere ku bantu bateranye iteraniro mana turagushimiye turagushimiye mbonye yorodani hano mbona abantu bari kubatizwa mbona abandi bari guhanagurwa amarira mana irambwira ngo ubwayo ije gukora umurimo ukomeye aha hantu abakomeye aboroheje bazajya baza guhahira hano kandi utwambike imbaraga muri byose mu izina rya Yesu